ndabasuhuje nanone mbasuhuje kuri iki gicamunsi cyiza cyo ku munsi w'isabato. Murakaza neza nanone nkuko bisanzwe. Uyu munsi dufite topic itangaje mu cyigisho cyacu cyo ku munsi w'isabato kivuga ngo, cyangwa se topic ivuga ngo twisure mu Egiputa. Reka twimike undi mugaba w'ingabo niturangiza twisure mu Egiputa. Iki cyigisho cyacu tugiye kugishingira kuri topic ebyiri cyangwa se ku bice bibiri by'ingenzi byo muri Bibiliya tuzi, wenda buri wese ahubwo ajya abasha gusoma ibyacyo akabasha kubyumva. Ariko reka dusome twerekeze amaso yacu mu gitabo cyo kubara, twumve icyo ijuru rigiye kutubwira kuri uyu munsi w'isabato. Aha tuhabwirwa igitekerezo cy'Abisiraheli igihe bavaga mu Egiputa, igihe Imana yari bakuye mu bubata, ibyishimiye nabo babyishimiye, hanyuma barangije kuva mu bubata ibyishimo nabo babyishimiye, hanyuma bageze mu butayu bagiye gutata iby'igihugu cy'Ikanani barimo kujyamo, barangije bati oya ntabwo tugishaka kujyayo kubera ko barabonye abatasi babaca intege. Barangije kubona abatasi babaca intege kandi abatasi bari babakuwemo babazanira inkuru y'incamugongo, hanyuma barangije bahitamo gusura mu Egiputa kandi baravuyeyo bavuye mu buretwa baremereye. Ndabivuga ibi ngibi ndakigisha kino cyigisho kuko nzi ko aricyo gikurikiyeho niho ubuhanuzi butwerekeje, kuba abantu bagiye kwisubira mu Egiputa. Aha haranditse ngo iteraniro ryose ritera hejuru rirataka, abantu iryo joro bararabarira, Abisirayeli bose bitotombera Mose na Aroni. Iteraniro ryose rirababwira riti iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa, cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu, Uwiteka tujyanira iki muri icyo gihugu? Umwuka wo kwijujuta, umwuka wo kugomera Imana, umwuka wo kurakaza Imana wateye Abisiraheli kubaza ngo mbese kuki Uwiteka ataturimburiye mu Egiputa, cyangwa kuki Uwiteka yatuzanye muri buno butayu, mbese kuki arimo kutuyobora mu gihugu cy'isezerano aho tugomba kujya kwicirwa? Ngira ngo benshi iyo barimo kureba neza kugira ngo igihugu cy'Ikanani mu ijuru kugira ngo yinjirwemo, barasaba kurwana urugamba rw'umubiri wabo, barasabwa kurwana urugamba rwa Satani, bashaka kurwana urugamba rw'ubupapa, bashaka kurwana urugamba rw'inyigisho z'ubuyobe, nyamara bafite gutinya. Abatasi b'abanyabwoba barangije kuzana amakuru pe atangaje yuko iki gihugu batazakigeramo, cyangwa se barangije kuzana amakuru mabi cyane yuko ahari batazabasha guca mu rugamba rugiye gukurikiraho, urugamba rw'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Nuko rero henshi cyane tugenda tubwirwa mu byanditswe ko igihe kizagera, nako si n'igihe kizagera ahubwo ko ibyabaye ku Adventiste umunsi wa karindwi bisa neza n'iby'Abisirayeli bari mu rugendo bajya muri Kanani yo mu isi. Natwe turi muri Kanani ijya mu ijuru, ariko mwumve neza, turebe kuri door post yabo cyangwa se turebe ku cyapa cyabo, niturangiza aho turimo gutsindirwa, aho bigaragara ko tugiye kuzatsindirwa. Ufite ubushobozi cyangwa se ushaka kureka kugendera ku myumvire yakagenda ku myumvire ya Yesu Kristo, cyangwa se ushaka kwishingiza ku Mana kugira ngo agere yajya, ni ukuri ndamurarikira kujya ngo yumve. Hano rero Abisiraheli nabo ngo iyo abatwaraguye mu gihugu cya Egiputa, cyangwa iyo abatwaraguye muri ubu butayu, Uwiteka mbese aratujyanira iki muri icyo gihugu? Uwiteka aratuyoborera iki muri icyo gihugu? Kugira ngo twicirwe n'inkota, abagore bacu n'abana bacu bazaba iminyago. Ni igitangaza. Abagore bacu n'abana bacu bazaba iminyago. Ikiruta si uko twakwisubira muri Egiputa. Mbese ubutumwa bw'abahamagaye ntibabushyize ku ruhande, icyabakuye mu Egiputa ntibakibagiwe? Bati reka twimike. Umva rero igikurikiyeho, baravuga bati
twishyireho umugaba dusubire mu gihugu cya Egiputa. Abagabo bayoboraga barabaretse, Yosuwa, Aroni, Mose wabayoboraga baravuga bati reka tumureke dutore undi mugaba w'ingabo dusubire mu Egiputa. Dore nguko bigiye kugenda. Mbese mu ishusho imwe igaragara cyane nk'iyabayeho mu gihe cy'Abisiraheli, cyuko abantu bavuze bati reka twishyiraho undi mugaba dusubire mu gihugu cya Egiputa, reka tureke umwuka w'ubuhanuzi, reka tureke Bibiliya, reka dushyire hasi umugaba w'ingabo dutanya dusubire mu Egiputa. Uku niko bigiye kugenda, nako uku niko byagenze. Ingabo nyamwinshi Abisiraheli ubwabo bifatiye uburenganzira cyangwa se bafashe inshingano zo gutora undi mugabo w'ingabo. Umugabo w'ingabo utayobowe n'Imana. Barangije gutora umugabo w'ingabo, bafataga no gusura mu Egiputa babyihitiyemo. Henshi cyane mu matorero ubu ikirimo kugenda kikorwa mu Adventiste umunsi wa karindwi ni ugutora abayobozi badatora umwuka w'Imana. Hari amagambo aboneka muri Mika igice cya 11, harimo amagambo avuga ngo reka tuyasome kugira ngo tutaza kwivuga mu myumvire yacu. Harimo amagambo aboneka muri Mika igice cya 2 umurongo wa 11, amagambo atangaje cyane kandi buri wese akwiye kumukangura. Sinzi niba ngiye yarankangwe niba nawe yagukangura. Mika igice cya 11 harimo amagambo avuga ngo umuntu ugendana umwuka w'umuyaga n'ururimi rubeshya akavuga ati ngiye kuhanura ibya vino n'ibisindisha niwe muhanuzi ukwiye buno bwoko. Umuhanuzi uvuga ati ngiye kuhanurira ibya vino n'ibisindisha niwe muhanuzi ukwiye buno bwoko. Nyamara turangije kubona ko abantu biyimikiye undi mugabo w'ingabo, barangije kwimika undi mugabo w'ingabo kugira ngo mu mitima yabo barangije bati reka dusubire mu Egiputa, reka dushyire hasi umwuka w'ubuhanuzi, reka dushyireho Mose wahoraga tuyobora tumushyire hasi, Aroni wahoraga tuyobora reka tumushyire hasi, Yosuwa wahoraga tuyobora reka tumushyire hasi, reka twimike undi mugabo w'ingabo kuko abariho batubwira ibinyoma bidafututse, reka twishyire undi mugabo w'ingabo twisubire mu Egiputa. Ni ikintu gitangaje cyane. Reka twimike undi mugaba w'ingabo twisure mu Egiputa. Ibi nibyo Abisirayeli bihitiyemo biturutse ku batasi 10 bari bitoranijemo kugira ngo bajye gutata Kanani yo mu isi. Mbese ibinyoma barimo kuzanwa n'abagiye gutata nabi Kanani yo mu ijuru muri kino gihe barangana iki, cyangwa se ibyo bakora ni biki? Icyo bakora cyo guca intege rubanda nyamwinshi kirangana iki muri kino gihe cyacu? Nabwiye ngo ipica ibyabaye ku Bisirayeli bakera mu rugendo ruva mu Egiputa bagana mu gihugu cy'isezerano ni ipica y'Abadiventiste umunsi wa karindwi bari mu rugendo bajya mu gihugu muri Kanani yo mu ijuru. Ni amapica angoye n'amapica abiri ahura. Twishyirireho undi mugaba w'ingabo bitanya dusubire mu Egiputa. Reka babwire ikintu kimwe. Umwuka w'ubuhanuzi ni gahunda nziza yahawe itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi abasigaye. Ni ukuri tubona ko itorero ry'Imana ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi ryasigaye rifite ibintu bitatu. Icya mbere ni amategeko y'Imana, icya kabiri ni uguhamya kwa Yesu Kristo, icya kabiri ni ukwizera Yesu Kristo. Aho bavuga guhamya kwa Yesu Kristo ni umwuka w'ubuhanuzi. Mu yandi magambo umwuka w'ubuhanuzi dufite uhamya Yesu Kristo. Bityo igikene muri no minsi kugira ngo abantu bajye muri Kanani yo mu ijuru bagomba umwuka w'ubuhanuzi. Turabona ahantu henshi hagiye hatandukanye mu matorero yacu aho iby'umwuka w'ubuhanuzi bivuga iby'abayobozi bashaka, cyangwa se za gahunda y'itorero nko gushyira ibya 10 n'amaturo, cyangwa se ahavuga ibijyanye n'imirimo igiye itandukanye y'itorero, icyitwa uburezi mu kubaka amashuri ndetse no kubaka amahopitali. Iyo kigezweho cyane gicibwa akarongo mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi. Ariko iyo bageze ku zindi ngingo ziremereye z'iby'umwuka w'ubuhanuzi z'amahame yo gukiranuka, baragira gutya bakabishyira hasi bakashyira ku ruhande. Abandi bo nsigaye numva bavuga nka pasiteri wacu yigeze kuvuga ngo ntabwo icyo dukeneye ari umwuka w'ubuhanuzi, icyo dukeneye ni Yesu Kristo. Ariko mwitondere iki kintu ngo mwigishe Yesu Kristo gusa, ikintu mukitondere.
mu cyitondero ndaza kubasomera igihamya kiri hano kivuga ibyo ngibyo. uwo ni pasiteri wacu. Ntabwo nzi ikibazo kiri muri teolojiya muri kino gihe, sinzi niba teolojiya dufite muri kino gihe ari nayo yahashize. Kubera iki? Kubera ko hariho ingingo zisigaye zisobanurwa mu rwego rwa teolojiya, hakaza n'ubundi buryo ingingo zisigaye zisobanurwa mu rwego rw'ubuhanuzi, kandi bikaba birahabanye. None ikibazo ni iki ngiki, mbese abantu biteguye kumva ibyande, biteguye kumva ibya teolojiya kuko ariwe muyobozi bihitiyemo. Umuhanuzi uvuga ati ngiye kwanura ibya vino n'ibisindisha, uwo niwe muhanuzi ukwiriye ubwoko. Ntabwo buno bwoko aho bugeze bukeneye umuhanuzi w'ukuri. Reka dusome muri Yesaya igice cya 30 umurongo wa 8. Twumva amagambo ahari. Yesaya igice cya 30 umurongo wa 8, amagambo ahari, amagambo atangaje cyane kandi ashimishije. Hari amagambo avuga ngo, nuko genda ubyandikire ku gisate imbere yabo, ubyandike no mu gitabo, bibi by'igihe kizaza kugeza iteka ryose. Umva, mwumve neza, kuko ari ubwoko bugoma, abana babeshya, abana badakunda kumva amategeko y'Uwiteka. Mwumve igikurikiyeho, ahangaha kiranatangaje cyane. Babwira bamenya bati, mbese abanya ni muntu ki? Babwira bamenya bati ntimukarebe, kandi bakabwira n'umuhanuzi bati ntimukaduhanirire iby'ukuri, ahubwo mujye mutubwiriza ibyoroheje, muhanure ibinyoma, muve mu nzira, muteshuke, mutume uwera wa Isiraheli atuvamo ndetse rwose. Abantu biteguye kwitorera undi muyobozi, kwitorera undi mukapiteni, undi mugabo w'ingabo, kugira ngo berekeze mu Egiputa, bahindure urugendo bari baratangiye, basubire mu Egiputa. Igihe kirageze kugira ngo ubwami bw'upapa bwimikwe mu itorero ry'Abadiventisiti wa karindwi. Twabibwiye muri Daniyeli igice cya 12, igice cya 11, aho Daniyeli yavuze ukuntu ingabo z'ubupapa zizinjirira itorero ry'Abadiventisiti wa karindwi, rizaza rigashinga amahema mu itorero ry'Abadiventisiti wa karindwi. Muri aya magambo handitse ngo azaba amahema, uru ni urugamba ruheruka. By the way, uru ni urugamba ruheruka. Azaba amahema ye y'ubwami hagati y'inyanja n'umusozi wera ufite ubwiza, nyamara azaba ageze ku munsi w'imperuka ntawe uzamuvuna. Mbese ababitekereza neza, mbese umunsi aya mahema amahema y'ubwami azabambwa n'ubupapa, akabambwa hagati y'inyanja n'umusozi wera. Umusozi wera n'umusozi nyabaki? Nuwe musozi? Umusozi wera nuwe musozi? Kandi ko twumvishe ko uyu musozi wera azaba umunsi wo mu minsi y'imperuka, azaba ari umusozi ugaragara mu minsi y'imperuka. Mbese uyu musozi wera uracyari Yerusalemu ya kera, cyangwa umusozi wera ni Yerusalemu muri iki gihe? Igisubizo nuko ari Yerusalemu muri iki gihe. Reka dusome muri Yesaya igice cya 2 umurongo, igice cya 2, twumva umusozi wera ucyari cyo. Umusozi wera muri kino gihe cyacu ni umusozi ni ku itorero ry'Abadiventisiti wa karindwi. Iyo usomye muri Yesaya igice cya 2 haranditse amagambo avuga ngo, ibyo Yesaya mwene Amosi yeretswe ko Yuda no ku Yerusalemu, ngo mu minsi y'imperuka. Umva ye, mu minsi y'iki? Y'imperuka. Umusozi wubatswe inzu y'Uwiteka Imana uzakomezwa mu mpinga z'imisozi, ushyirwe hejuru usumba iyindi, kandi amahanga yose azawushikira. Amahanga menshi azahaguruka avuga ati, nimuze tuzamuke tujye ku musozi w'Uwiteka, ku nzu y'Imana ya Yakobo, kugira ngo ituyobore inzira zayo tuzigenderemo. Ngira ngo ahari uyu muhanuzi Yesaya ahuje n'umuhanuzi Daniyeli yuko umusozi w'Uwiteka ugomba kuzagaragara mu minsi y'imperuka. Ubu bupapa buzashinga amahema yabwo ni umuki? Ni umusozi w'Uwiteka ugaragara hehe? Ugaragara mu itorero ry'Abadiventisiti wa karindwi mu minsi y'imperuka. Ubundi reka mbabaze, hari itandukaniro rikomeye riri hagati y'umunsi w'imperuka ndetse n'igihe cy'imperuka. Umunsi w'imperuka cyangwa se iminsi y'imperuka yatangiye mu 1944 kugeza n'ubu turacyari mu minsi y'imperuka. Igihe cy'imperuka cyatangiye mu 1798. Ubwo rero birivuze ngo mu minsi y'imperuka ubwishaka kwerekeza muri kino gihe cyacu, uhere mu 1844 kugeza ubu ngubu turi mu minsi y'imperuka.
mu yandi magambo ubwo rero ubupapa bugomba kuzashinga amahema yabwo ku musozi w'Uwiteka. uyu nguyu uvuga muri Yesaya ari nawe uvuga muri Daniyeli igice cya 11. turi kugendana mbese uyu musozi w'Uwiteka niwo Satani niwo papa azashingamo, uwo papa buzashingamo amahema kugira ngo buyigarurire. hashize imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza iri toro rishaka kugira ngo rishimbwe mu mahema. ariko se bizagenda biti? ngira ngari uhereye mu 1960 aho umugabo bita ngo ni Alberto Rivera yavuze amagambo avuga ngo itorero ryari riri targeted gufatwa n'abajesuite ni itorero ry'Abadiventiste wa karindwi. iyo dusomye mu magambo aboneka muri Testimony for the Church ku page 577 harimo amagambo avuga ngo ni iki kivuga ngo life sketches n'amagambo yiyerekwa Helen White yahawe. aya magambo arakomeye cyane. Helen White yahawe yerekwa, ari mwiyerekwa abona itsinda ry'abantu bari ku murongo bagenda ku murongo gororotse, hanyuma ngo abarebye abona arabazi nk'abo bari basanzwe Abadiventiste wa karindwi. arangije kubabona ngo bari ku murongo mwiza bagenda paraleye, ariko ikintu gitangaje ngo bari bafite imisaraba, bafite n'inkoni y'urubingo mu ntoki bagendana imbere yabo. barangije ngo baraza akabona arabazi, akabona Abadiventiste wa karindwi. arangije ngo binje mu muryango baragenda bamaze kugera muri iyo nzu, ngo barangije baravuga ngo iyi nzu tugomba kuyigarurira, n'ibyiza birimo tukabisohora. mbese muri kubyumva? abantu bari bameze nk'Abadiventiste wa karindwi, bafite inkoni y'urubingo mu ntoki, bafite amashapure mu ntoki, bafite n'imisaraba mu ntoki bagenda. barangije binjira mu rusengero rw'Abadiventiste wa karindwi, ngo barangije bagira gute? bafata baravuga ngo ibyiza biri muri ino nzu tugomba kubisohora, ibyiza byo muri ino nzu tugomba kubisohora, ngo this house, iyi nzu tugomba kuyigarura, n'ibyiza birimo tukabisohora, ngo kubera ko they are spoken against our holy order, cyangwa se ngo kubera ko bavuze ibitandukanye n'itegeko ryacu, bavuze ibitandukanye n'itegeko ryera. Abadiventiste wa karindwi uhereye mu itangiriro ryacu kugeza n'iki gihe turacyavuga ibigomera itegeko ry'abajesuite, turacyavuga ibigomera itegeko ry'ubupapa, turacyavuga ibivuga ibyo kugomera gahunda zose zigendanye na sekibi ugamije kurwanya itorero ry'Imana. nyamara mwibuke neza natanye babwira ngo Abisiraheli ikintu bakoze, baravuze bati reka twimikire undi mugabo w'ingabo, nitumara kwimika undi mugabo w'ingabo twisure mu Egiputa yacu aho twahoze dukata amatafari. mu by'ukuri reka twisure mu Egiputa yacu aho twahoze turya amadegede, turya ibitunguru bya tungurusumu. mbega ukuntu bitangaje. hariho abayobozi bajeho, abo bayobozi bajeho mwebwe ubwanyu mwiyimikiye, ari nabo bagiye kubategurira inzira y'isura mu Egiputa, kuko nimwe mwabiyimikiye. kandi ikintu gitangaje nuko benshi muri mwebwe muzasubira mu Egiputa, muzasubira iyo burona mwaturutse. Fascinating, ikintu gitangaje cyane. reka twimikire undi mugabo w'ingabo nitonera dusanga mu Egiputa. nuko reka mbwira ikintu kimwe gitangaje, naho zabwira amagambo aboneka muri Mika igice cya 12 cya 11 hari amagambo avuga ngo umuntu ugenda n'umwuka w'umuyaga n'ururimi rubeshya n'umuhanuzi ukwiye no bwoko. reka babwire ikintu kimwe, icyo murimo kwihitiramo nta handi hantu kizabageza ku kurimbuka. abantu muri kino gihe itorero ryahinduye icyerekezo. kera abakuru b'itoro batorwaga, ndetse abantu itorero rya kera ryashingiraga ku by'umwuka kugira ngo ritore umukuru w'itorero. ikindi itorero rya kera ryashikamaga ku muntu ushikamye, ndetse rigashikama ku mwuka w'ubuhanuzi. hanyuma umuntu ukurikiza gahunda zose z'umwuka w'ubuhanuzi na Bibiliya niwe muntu wabaga ari umuntu ukomeye mu itorero, niwe muntu wavugaga rikijyana mu itorero, niwe muntu wavugaga ubutumwa akava umudugudu umwe
ajya ku wundi, akava ku rusengero rumwe ajya ku rundi. Ariko se mbega ukuntu byahindutse, mbega ukuntu abantu biyimikiye undi mwuka w'ubuhanuzi, mbega ukuntu abantu barimo gushikama ku bahanuzi babashyeshyenga bavuga ibinyoma, mbega ukuntu nta muhanuzi uvuga ukuri ushaka kuba umuntu ukomeye mu itorero, mbega ukuntu bikomeye ko abakuru b'itorero basigaye batorwa ari abapagani bwimbi, mbega ukuntu abapasitori bariho ukuntu basigaye barwanya ubwo buhanuzi, mbega ukuntu bimikiye ubundi bwami butari nk'ubwo ngubwo twari dufite kera. Mbese abantu baramutse babwiwe inzira yagendwagamo kera bakomera kuyikurikiza? Reka da, amahame y'ubupapa agomba gushingwa mu itorero ry'abasigaye, hanyuma barangiza bakayakurikiza, bakafata amahame y'ubupapa abagabo batumwe na Kiliziya Gatolika b'abajesuite mu itorero, barangiza bakabimika, mara kubimika akaba bagera mu irimbukiro. Abana nabo kuri itorero baguye bakagenda mu murongo umwe nk'uwo. Abantu ntabwo bagikeneye nk'uko buhanuzi, ntabwo bagikeneye ijambo ry'ukuri. Abantu bashaka iki? Reka duseme muri Yesaya. Aya magambo ndasoma kugira ngo yumvikane neza, nuko genda ubyandikire ku gisate imbere yabo, kuko ari ubwoko bugoma, abana babeshya, abana badakunda kumva amategeko. Babwira bamenya bati ntimukarebe, babwira bamenya ngo nguki ngo ntimukarebe. Bakabwira n'umuhanuzi bati ntimukaduhanirire iby'ukuri, umva ntimukaduhanirire iby'ukuri, ahubwo mujye mutubwiriza ibyoroheje, muhanura ibinyoma, muteshuke, mutume wese natuvamo ndetse rwose. Ni ikintu gitangaje cyane, ikintu kinababaje kinateye n'agahinda. Mbese muvandimwe, uwakubwira ko wayobejwe wabyihanganira? Mbese wakubwira ko inzira irimo kujyana kurimbuka ubiciye ku bayobozi bakuyobora wabyemera? Mbese wakubwira ko inzira ubugingo bwawe kuba buragije abakuru b'idini, ukaba ugiye kuzarimbuka inyuma yabo, ko ari impumyi, bakaba ari amatara yazimye, ko bagiye gutura mu rwobo? Mbese wakwemera kuva inyuma y'ibitagira umumaro ugakurikira ijambo ry'Imana n'abagaragu baryo? Wabyemera? Ndamutse mbikubwiye, icyo ni cyo ugomba gukora. Ikintu gitangaje cyane, ingabo za Kiliziya Gatolika ziri mu itorero zimwe ziratwandana itorero igitugu, ntugire ngo zinanitwaza mu buryo bworoheje. Ni ukuri ririmo rirafata ibyanditswe byera, rigafata biri nk'uko abahanuzi zikabisiribanga. Ingabo za Kiliziya Gatolika zageze mu itorero zafashanyije gushinga amahema ku rugero rw'uko basigaye babwira ngo ntimukigishe ubuhanuzi, kandi ubuhanuzi ni ubwashinze rino torero. Abandi nabo barangije kugotomera ku nyigisho z'ubuyobe, abandi barangije kujya mu murongo w'ubuhakanyi. Ingabo zatumwe zaje gukora ibitangaza, ibyo bitangaza byabaye gikwira mu matorero yose y'Abadiventiste umunsi wa karindwi kugeza ubwo nta garuriro. Reka babwire ikintu kimwe, keretse Uwiteka utabaye, naho ubundi ingano nyamwinshi murimo murajya kurimbuka. Reka twige gatoya, tugaruke mu gitabo cy'Abami, igice cya 12, igice cya 14 ya 12, twumva igitekerezo gihari. Igihe ubwami bwa Isirayeli bwigabanyagamo ubw'amajyepfo n'ubw'amajyaruguru, igihe Salomo yamaze gucumura, hari ubwami bwatwawe na Rehobowamu, ubwami bw'amajyepfo. Hari n'ubundi bwami bwatwawe na Yerobowamu, ubwami bw'amajyaruguru. Rehobowamu mu majyepfo, Yerobowamu mu majyaruguru. Rehobowamu yatwaye ubwami bw'Abayuda ndetse bafatanyije n'Ababenyamini, naho uwo bita Yerobowamu atwara ubwami bw'amajyaruguru bwose uko bwakabaye, uko ari imiryango 10. Ariko reka mubwire ikintu kimwe cyabayeho, icyabaye mu majyaruguru kirakomeye kandi kiranatangaje cyane. Mbese ibyanditswe byari tuvuga ko ibyabaye ari byo bizongera kubaho, ibyakozwe byo bizongera gukorwa, akaba ari nacyadutse munsi y'ijuru. Reka babwire iki ngiki ndimo kubabwira, iki cyabaye mu Adventiste umunsi wa karindwi. Ubu ngubu dufite ibice bibiri by'Abadventiste umunsi wa karindwi, aho tubona ko muri Amerika, igice cy'amajyaruguru cy'Amerika ndetse n'igice cyaburanyije cy'Uburayi, cyo mu gice cy'aruguru cy'Uburayi, cyarangije kugera mu buhakanyi buremereye, cyarangije kwemera ko abantu ko gishaka guhereza ikaze abatinganyi, ko gishaka kweza abapasitori, ko abapasitori batazongera kuba abagabo bagomba kuba abagore,
ndetse ko kigomba kwihuza na mpuzamatorero, ndetse cyarangije gusenya urukuta rugihuza n'andi madini. Baravuga ngo nta kindi kintu kidutandukanije, natwe tugomba kujya muri mpuzamatorero. Ariko igihe cyarageze nanone rikababwira ikintu kimwe, ni uko ubwami bw'amajyepfo aribwo bwari bushyigikiye Imana, nabwo bwigeze kugera igihe bwigana ubw'amajyaruguru butangira kwigana amahanga ayarabazengurutse ibyo bakoraga. Ni ikintu gitangaje cyane. Mbese iherezo ni irihe? Nta kindi, ni ukurimbuka buherihere. Hanyuma rero ubwami bw'amajyaruguru burangije kwigabanyamo, n'ubw'amajyepfo burangije kwigabanya, igice cya ruguru cyatwawe na Yerobowamu. Ariko Yerobowamu ikintu yakoze ntabwo kibaho. N'ubu tuvugana ubwami bw'amajyaruguru n'ubwami bw'amajyepfo burimo burigabanya n'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi. Burimo buragaragara mu Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi, aho tubona ko ubwami bw'amajyaruguru bugizwe n'abantu bahakanye, bafite imyumvire mishyashya ku Budivantisiti, ariyo ngo New Modern Adventism. Ubudivantisiti muri moderne ni ikindi gice kivutse mu itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi, gifite gahunda yo kugira ngo gihindure doctrine zose twigisha, nuko rikabwira ngo mwigishe Yesu Kristo gusa. Ni amagambo atangaje cyane ngiye kubasomera. Amagambo aboneka mu Byahishuwe igice cya kangahe? Igice cya kangahe cy'Ibyahishuwe igice cya 3, hari amagambo avuga ngo Ibyahishuwe na Yesu Kristo iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata z'ibikwiye kuzabaho vuba, agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata Yohana. Uhamya ibyo yabonye byose ari ijambo ry'Imana ugamye kwa Yesu Kristo, ati hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Ariko turabona umwuka utandukanye n'icyo ngicyo muri kino gihe, kabana tutagomba kwigisha ubuhanuzi bwadanye Ibyahishuwe, kabana tutagomba kubisoma, kabana tugomba kwiga urukundo rwa Yesu Kristo, kabana tutagomba kugira gute kwigisha inyigisho twebwe Abadivantisiti twihariyeho, ko tugomba kwigisha ibihura n'ibyandi madini yose ahuriyeho. Icyo ni ikintu kimwe kujya mbere muri itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi. Ubwami bw'amajyaruguru burangije kwigabanyamo, icya kabiri ubwami bw'amajyepfo n'ubw'amajyaruguru burangije kwigabanya, icyakurikiyeho n'ikireka nkibabwira icyo ari cyo. Icyakurikiyeho ni uko umugabo bita Yerobowamu mwene Nebati, uwo Bibiliya ivuga ko ari we shingiro ryo gukora ibizira byawe muri Isirayeli byose uko byakabaye, kugeza ubwo umwami yakoraga icyaha akoreka icyaha bakamutangaho urugero kuri Yerobowamu yuwaheje Abisirayeli kugira ngo basenge ibishushanyo bisengwa ndetse burya n'intonorano. Reka mubwire kimwe cyakurikiyeho, ni uko habayeho kugira ngo abantu bave ku Mana basenge inyana zari zarashinzwe i Dani, ndetse basenge n'inyana zari zarashinzwe i Beteli. None se mbese ikikurikiyeho ni igiki? Cyangwa se ikizajya mbere ni igiki muri kino gihe cyacu? Nta kindi, ni ubuhakanyi mu by'umwuka. Ubwo turimo kubona ko hariho abayobozi barangije gushyirwaho badashyigikiye Ubudivantisite, kandi kuko ntabwo ari uko beshya, abakuru b'amatorero basigaye batorwa kubera ko bajya gutorwa hakurikijwe yuko bize, bafite ubumenyi, badakurikije iby'umwuka. Abapasiteri basigaye bashyirwaho bakaba basohotse imasoro ndetse no mu zindi universite zangije gufatwa n'abajesuite. Nta kindi kirimo gukurikiraho, ni ubuhakanyi buri profound, ni ubuhakanyi bwimbitse, ubuhakanyi buhakana Ubudivantisite, bakana n'umwuka w'ubuhanuzi. None muvandimwe, urakurikira nde? Ngaho mbwira, urakurikira nde? Urajya hehe? Urumva uri bukurikira umuhe umugaba w'ingabo? Abantu kubera ubuhakanyi, kubera ko umwuka w'Imana ugenda ashira mu itorero, abantu barimo baritorera mu nama ndanga, bagatora abakuru b'itorero, bagatorera abayobozi b'itorero, mu by'ukuri baberekeza mu Egiputa. Hanyuma konferanse, amayiniyo, amadiviziyo nabyo bikeza abakuru, aba elders, aba pastors, aba ministers, bakabatora cyangwa se bakabimika bakurikije yuko bazazana ubuhakanyi muri Yerusalemu. None se ko tubona ibi byose bigenda bigira, mu by'ukuri muri kino gihe turabona amatsinda abiri y'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi, uko twabigenza kose arimo aragaragara.
harimo itsinda barimo kwita ngo ni irya kera, ngo ni irishyigikiye amahame ya kera, ngo nk'uko banuzi na Bibiliya, cyangwa se ngo bashyigikiye imyumvire ya kera. Bityo umuntu wese ufata igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi, ufata biriya agasomera imbere y'abantu, umuntu ufata umwuka w'ubuhanuzi agasomera imbere y'abantu, yarangiza gusomera imbere y'abantu, bamuvuga ko ari umuntu ufite imyumvire ishaje y'iby'umwuka w'ubuhanuzi, byo gusomera umwuka w'ubuhanuzi. Hanyuma abandi nabo bakavuga bati twebwe tugomba kugenda mu byo rwose, mu byo twumva twishakiye, we kudutegeka iby'umwuka w'ubuhanuzi, reka twirire inyama zacu, reka twigendere uko dushaka, reka mubwire ikintu kimwe, barangije gukora irindi torero rishyashya. Mu yandi magambo, ni itorero riri mu rindi, kandi nyamara iri torero riri mu rindi niryo rifite abantu benshi cyane. Inzira y'igihogere yiremye mu itorero niyo nzira ifite abantu benshi cyane, kandi abo bantu barajya kurimbuka. Nyamara ikintu gitangaje, abantu bayihomotse inyuma. Iyo nzira cyangwa se iryo torero ryiremye mu rindi rifite abayobozi bakomeye, niryo rihuye n'abayobozi bakomeye, niryo rifite abakuru b'itorero benshi cyane bakomeye, niryo rifite ababwirizabutumwa bakomeye. Nyamara reka mubwire ikintu kimwe, irindi tsinda ry'abantu bashikamye ku mwuka w'ubuhanuzi, bashikamye kuri Bibiliya, bashikamye ku kwezwa k'ukuri, bashikamye kuri Yesu Kristo n'umwuka w'ubuhanuzi ndetse no guhamya kwe, nibo bantu banzwe urunuka, nibo bantu batakigera mu myanya y'ubuyobozi, nibo bantu batakigera ku ruhimbi rw'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi. Mu yandi magambo, bitoreye undi mugabo w'ingabo kugira ngo asubire i Babuloni, kugira ngo asubire mu Egiputa. Reka tujye mbere twimbike. Yerobowamu amaze gushinga ikigirwamana i Beteli, arangije no gushinga ikigirwamana i Dani, yategetse Abisirayeli mu majyaruguru uti wa bwoko bwa Isirayeli we, dore iyi niyo mana yakuye mu gihugu cya Egiputa, ngaho upfuka muyiramye. Abarangije bategeka iminsi mikuru isa n'iy'Abayuda. Reka mubwize ikintu kimwe, abantu basigaye bafata umwuka w'ubuhanuzi, ingingo z'umwuka w'ubuhanuzi, bagafata Bibiliya bakazishyikirisha amahame apfuye. Mwitondere irimo kwaduka muri kino gihe, mwitondere aho abayobozi basigaye bavuga ngo gukuramo inda nta kibazo bitwaye. Mwitondere icyo kisigaye kuvuga ngo ntabwo dukwiye kwitandukana n'andi bato, tugomba kujya muri mpuzamatorero. Gonune Diop n'abandi bayobozi nk'abo bita ngo ni Wesley, bita ngo ni Dwayne Wesley, bashinzwe iby'umudendezo w'idini. Wagira ngo umudendezo w'idini muri kino gihe uravumye. Yerobowamu arangije gushyiraho bya bigirwamana, arangije kugira gute, arangije kubyubakira, arangije gutegeka abantu kubisenga no gutegeka iminsi mikuru, yategetse abatambyi bagomba gutambira ibyo bigirwamana. Reka babwire ikintu kimwe, yejeje apirata abatambyi. No muri kino gihe harimo harapiratwa abakuru b'itorero, hagapiratwa ababwirizabutumwa, hagapiratwa abapasitoro. Bati mujya muri teolojiya, bigatuma abantu bajya muri zamu bakajya mu gipasitoro atari umuhamagara wabo, kwa ko bashyizweho puresha na leta. Yerobowamu ashyiraho abatambyi b'ibigirwamana, arangije gushyiraho abatambyi b'ibigirwamana, hakurikiyeho iki? Hakurikiyeho kubitambira ibitambo, hakurikiyeho kugira gute, hakurikiyeho kwirukana abatambyi b'Imana isumba byose n'abarebi b'Imana isumba byose. Barabirukana bava mu bwami bw'amajyaruguru bajya mu bw'amajyepfo. Bavuga ati mumanuke mu Yerusalemu, umurwa mukuru w'Abayuda ndetse na Benyamini wari Yerusalemu, aho urusengero rwari rwubatse. Bityo rero umuntu wese ubahaga Imana, Yerobowamu mwene Nebati yabategetse kuva mu gihugu, bava mu gihugu cy'amajyaruguru bamanuka bajya i Yerusalemu, kuko ariho hari Imana. Ubwo Yerobowamu yaravuze ngo nta kimenyetso cy'Imana dushaka muri kino gihugu cyacu, nta batambyi Imana bishobora byose dushaka muri kino gihugu cyacu, nta bahanuzi. Uwitwa Mose yirukanwe ku mugaragaro ngo va hano wamenya we, ujye guhanurira i Yerusalemu, ari ruzarira umutsima wawe. Muri kino gihe gikurikiyeho hariho kwirukanwa kw'abatambyi umurimo w'Imana, hariho kwirukanwa kw'iki, hariho kugambanirwa kw'abatambyi umurimo w'Imana, hariho kugira gute, hariho kwirukana ababwirizabutumwa mu murimo w'Imana, hakimikwa abazavuga umwuka w'umuyaga n'ururimi rubeshya, bahanura ibya vino n'ibisindisha. Barangiza akavuga ngo dore ngubu ubwoko, dore umuhanuzi ubwoko bukeneye.
umuhanuzi uhanura ibinyoma akavuga ibyoroheje, uwo ni umuhanuzi ukeneye ubwoko, kuko twasomye muri Yesaya. Ni ikintu kibabaje cyane. Abatambyi barapiratwa, abapasitoro barapiratwa, kuko hezwa abashaka basohoza ibyo bubakanye muri Israheli. Kubera iki? Kubera ko itorero ryacu ryinje n'abajesuite. Amahema y'ubupapa yicaye muri twebwe, bicaye mu bajesuite bari muri twebwe. Mbese ibisigaye bikorwa muri kino gihe ku itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi nta gihamya, nta kimenyetso kigaragara ko kiri ko biri mu bupapa. Umugabo asigaye imbere yajya kwigisha akavuga ngo dore babwiza ukuri ko n'abarya inyama bazajya mubona nabo bazajya mu ijuru. Igihe tubona ko umukono uvuga ngo abarya inyama igihe kizagera ku bwoko bw'Imana. Igihe tubona muri makonferanse yacu basigaye bateka inyama ku mugaragaro bakazakiriza abashyitsi. Ni ikintu gitangaje cyane, ikintu kibabaje kiteye n'agahinda. Mbese iherezo ni irihe? Iherezo ry'urugendo ni irihe? Imigabane ibiri irangije kuboneka mu buryo bwumvikana kandi bugaragara mu itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi. Ubwami bw'amajyepfo n'ubwami bw'amajyaruguru, usibye gusa mu bigaragara no mu bitagaragara nabwo buragaragara. Abantu bashikamye ku mwuka w'ubuhanuzi na Bibiliya n'abantu bafite itandukaniro rihabanye, n'abantu bashaka kugenda nk'uko babyiyumvira, n'abantu bashaka kugenda mu ngingo zimwe z'umukono nk'uko babishaka, abandi bashaka kugaruka ku mahame yabo ya kera, abantu bari mu gikundi cyo bitangwa New Adventism cyangwa se Modern Adventism, aho bemerera abantu gusokoza nk'uko bashaka, bakambara ibyo bashaka, bagasiga iminwa nk'uko bashaka, bakarya nk'uko bashaka, ndetse igeretse kuri ibyo ngibyo bakemera amwe mu mahame azanwa n'ubupapa. Reka mbabwire ikintu kimwe, mu ntambara ikomeye ku ipaje 114 aba bagiye guhurizwa mu mubiri umwe ugiye kwemera inyigisho y'ubupapa vuba ahangaha. Amagambo aboneka mu byahishura avuga ngo umuntu wese izina rye ritanzwe mu gitabo cy'ubugingo azaranya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Reka mbwize ukuri, amame y'ubupapa ari mu itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi abarimo kuyaramya nabo izina ryabo ritanzwe mu gitabo cy'ubugingo. Hanyuma rero ndagira ngo mbabwire ikintu kimwe gihari. Iyi nkubiri y'abavuga butumwa, inkubiri y'abapasitoro no kurwanya Imana, bakirukana abandi babwiza butumwa bakirukana ababwiza butumwa mu murimo w'Imana, ndetse iyi nkubiri yo gutora abakuru b'itorero, gutora ingingo zimwe zo mu itorero, abayobozi b'itorero barwanya iby'umwuka. Reka mbabwire ikintu kimwe, burya bifite aho bikomoka. Ntimuzagire ngo ntacyo bisobanuye. Hano hari amagambo aboneka muri mu butumwa bwatoranijwe volume ya mbere ku ipaje 104 mu gitabo cy'Icyongereza, ku gasubi ka kabiri handitse ngo the enemy of souls has sought to bring the supposition that great reformation was to take place among Seventh-day Adventists, and that reformation would consist in giving up the doctrines which stand as pillars of our faith and engaging in the process of reorganization. Iki ni igihamya kiremereye cyane, ni igihamya kirimo gusobanura neza ibirimo kuba mu matorero yacu muri kino gihe, ko umwanzi w'ubugingo arimo arashaka kuzana igitekerezo cy'uko ivugurura rigomba kuba muri twebwe, ko rigomba kuba mu Badiventisti b'umunsi wa karindwi, kandi iryo vugurura rikaba rigomba kuzanaho gushyira hasi amwe mu mahame twamaze igihe kirekire cyane cyane twizera, ndetse afashwe cyangwa se ameze nk'inkingi zo kwizera kwacu. Hanyuma tukamara kwishyira hasi, tukongera tugashyiraho indi organization, mu yandi magambo tukongera dushyiraho undi mugabo w'ingabo, dusure mu Egiputa. Reka tuve mu mahame ya Kidivantiste, tuve mu bwami bw'amajyepfo, tugenda tujye kwa Yerobowamu aho basenga ikigirwamana Dani, ahandi bakagisengera i Beteli, kandi tujye mu bintu bisa n'ibintu bya Kidivantiste ariko atari Ubudivantiste nyakuri, nyamara ari rindi torero ririmo kuzamo hagati muri twebwe. Mbese kandi bajya bakangisha church organization. This is new organization completely.
aha ngo were this reformation to take place, what would the result? arimo aravuga ngo Henry White aravuga ngo mbese yagiye mbere aravuga ngo mbese rivugura rimwe ribayeho icyakurikiraho ni iki? Muzubona bavuga ngo mwigisha Yesu Kristo gusa, mwe kwigisha ubuhanuzi, mwe kwigisha amahame ya temperance, mwe kwigisha ibintu zimwe mu ngingo ziremereye. Ahubwo se ngani mumbwire iri vugurura abayobozi bazanye mbese icyakurikiyeho ni iki? The principles of truth that God in his wisdom has given the remnant church would be discarded. Amahame y'ukuri yahawe itoro ry'abasigaye kandi agatangwa n'Imana mu bwenge bwayo azaba discarded cyangwa se azajugunywa ku ruhande. Our religion would be changed. Ni ukuvuga ngo iyobokamana ryacu rishaka kuzahinduka. The fundamental principles that have sustained the work for the last 15 years would be accounted as errors. Mbega abajesuite ikintu bakora ino torero ko mwumve neza iyobokamana ryacu ryahinduka kandi amahame yacu